yo gutumikira abadutumye namwe mwese rero mukeneye ko tubarambikaho ibiganza murabizi ko BTN tubikora neza cyane kurusha abandi yes ngira ngo rero turagarutse nyuma yo kwamaza abadutumye nyo gutumikira abadutumye tugiye kuganira ku ngingo inshuro nyinshi mwajye mutubwira muti muvugira aho ariko twarebaga ku bikorwa bishobora kuba byagaruka byagaruka abantu bagasaba imirimo ariko none ubwirinzi bwa covid 19 bukaba bwagumaho ku munsi wejo twavugaga ibijyanye n'utubari ku munsi twize kuvuga ibijyanye n'amotari twavuze ku bijyanye n'amagare ibyo byose tuzanye n'ubundi buri munsi tuba dufite ikiganiro tuba dufite iminsi 5 hano ibyo byose ntabwo twanafatiye icyumweru twabahetura ariko uyu munsi ntabwo tuje kuvugira urwego runaka ahubwo tuje kuvugira none kurebera hamwe ibikorwa byose bitarafungura bibayeho bite banyirabyo babayeho bate ibyo bikorwa byose hari ibyo tuvuga ugasanga hari ibyo twibagiwe ya ntabwo ibintu byose babyibukije twiye kuvuga twibagirwa abafotografi ariko fotografi twabashyize mu gice kijyanye n'ibyamakwe n'andi entertainment harimo n'abavugira harimo n'abavugira inka harimo abwo n'abatahira harimo hari abantu menshi bamaze gushinga amakampani y'amaserivisi uvuga na bounce Nyana bounce abamo aba bounce ari menshi bamaze gushinga amakampani ajyanye no guseriva mu makwe Ajye no guseva makwa abantu benshi bafite ibimeze nk'ari byo batunze ariyo business yabo bose akazi kabo abantu bafite amamezo inzu zo gukodesha abantu babera makwa bafite amatenta abantu bafite intebe ibyo byose business zagiye zihagarara harimo noneho wenda bo ngabo dushobora kuvuga tuti hari uburyo bari babayeho hari uburyo wenda basanzwe bafite nk'izi business bari bwera aba business man cyangwa business woman ariko hari n'abakozi bagendaga bakoresha hasi aho ngaho wa wundi uterura ya matente na za ntebe hari uwo wundi wari ufitiye kamera ye ariyo agendana werekana wa mugabo wafuso butwaramo bya byuma kuko nyiri bya byuma ntago afite na fuso harimo abantu bavuga ati twe ngiye natwaraga abantu twavuze hano bavuga ati se ko mutaya muvugira abashoferi batwara imodoka z'abanyeshuri abo bose turi kwibaza babayeho bate ubwo twatangiraga lockdown habaho ikintu cyo gufasha imiryango itishoboye ubwo icyo gihe byavuga ko bari gufasha abantu babaho ari uko bakoze abantu babaho ari uko bakoze ese nta bantu babaho ari uko batakoze bose basubiye mu kazi ubu turi kuvugana abafashwaga bose basubiye mu kazi babarizwa mu bikorwa byafunguye nicyo tugiye kwibaza muratubwira uko mubayeho niba muhari abantu imibereho ibayeho se hari uburyo uturere utugari abashinzwe imibereho myiza y'abaturage aho muherereye hari uburyo babazi ku buryo hari uburyo mwamubona ubufasha ese ba bantu bagira gutya tukumva bafashije abantu tubakusanyije inkunga runaka byatangiye bafata bafasha agakayi fataga kayi bajya mu mudugudu bajya mu isibo bajya hehe barandika abantu babagenera ibyo kurya runaka noneho hazamo n'abandi bantu bifite mu bushobozi bwabo baravuga bati ngenda tanga iki ngiki wabibonye nk'igikondo ngo wajyagayo bati twebwe dutanze wenda ibiryo ku bantu 15 ku bantu 20 nibwo bushobozi ngiye mfite cyangwa se mfatanyije n'ubuyobozi nibwo bushobozi mfite n'ubuyobozi biravuga buti bamwe mu bayobozi bigomwe umushahara wabo w'ukwezi kwa kane niba nibeshye ko guverinoma yigomye umushahara na amafaranga menshi cyane ukurikije ayo bahembwa minisitiri yari igomwe ayo mafaranga ye umunyamabanga inzego zigiye zitandukanye abayobozi b'ibigo bya leta bigomwe amafaranga perezida wa repubulika y'u Rwanda akigomwe umushahara ayo mafaranga byavugwa ko aje kuba yagoboka ese mubayeho mute hari inkunga mwamukibona ubuzima muri make tuganire ubuzima bwifashe hari n'abatari bazibona kare ejo n'abatari ejo n'ejo bundi umumotari yatubwiye ati twasubiye mu kazi ni umunyonzi avuga ati twasubiye mu kazi twari tugiye gusubira mu kazi dusanga abanyonzi ntabwo bemewe ahubwo hemewe abamotari ariko uramubaza uti se ubundi mwari mubayeho mute mu gihe mwotari mwagasubiye mu kazi bati bamwe baranditswe yewe bahabwa n'iyo nkunga ariko ntabwo twebwe twanditse ntabwo twari n'iyo nkunga twavuga ati iryo gare ubwo risubiye mu muhanda niryo rizagera gute niryo rizafasha umuntu kuba yabona ibyo biraya atabagore bagiye kuducika ndashaka rero tuze gusangira ijambo mutubwire muti aho ngaho iwanyu bimeze bite mwafashwa alo BTN alo
yagiye mwumva rwose nimero rero ni 0 7 6 8 6 3 0 7 uraduhamagara cyangwa se utwohereze ubutumwa ubundi tugire gute tumenye n'ukuntu namwe iwanyu byifashe wasanga ubungu wari bwo wenda ibikorwa byo kubafasha bigiye kujya gute bigiye kujya byajya mu nzira dore ko buri gihe iyo tuvuze ikintu ari abo nzi neza rwose ko bigeraho kandi bigatanga umusaruro BTN alo oui namutse Mukora iki? Dukora muri kampani ya Etikoni. Muracyakora se? Turakora. Muri bihe mwe muri gukora? Yego. Muri bihe murimo murakora? Eh, turakora na kibazo. Ako nokuvuga ngo umutima bwacu urakomeye cyane. Bagira we mwaka tuwangu kufugizi. Ikibazo ubundi giteye gute? Ikibazo giteye gute nyirizina? Ikibazo nyine ntabwo dukora ngo duhembwe n'ibihembwe n'amafaranga ibihumbi 250 bikarangira bifashe ukundi kwezi niyo wakwemerera kwa kwezi bakavuga guhemba n'ukundi kwezi gushize kumva ko n'ubundi amafaranga nta kintu yamarira umuntu yego okay ni kuva mu kwezi kwa kabiri yego okay wafatiza nimero wende umuntu akaza kumva ibisobanuro aza kuza kureba Jamari yego umuntu aza kumva urakoze cyane ngira ngo ibi tubifatiye ku ino wende ibyo nibyo ku rande we we nta narebwa n'ikibazo kuko urumva bo barakora we ikibazo gihe no kudahembwa badahembwa bo ni benshi cyane bakeneye ubuvugizi turi kuri gahunda ubwo gahunda ya mu rugo habaye inteko habaye inama ya ministri perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame avuga yuko abatishoboye bagiye gufashwa cyane cyane biranatangira turabibona bahabwaga ibiribwa yabivuze uyu munsi kuwa gatanu ko bucya bikorwa byatangiye gushyirwa mu bikorwa binyuze muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu ibiribwa biragenda bigezwa binyuze mu tugari mu mirenge ibiribwa biratangwa abantu babona ibyo kurya kugira ngo babeho muri ibyo bihe cyane cyane bikavuga ko hafashwagaga abari batunzwe na za sirikira sumva ati wabyose ajya gushaka amafaranga udafite akazi k'ukwezi gahoraho udafite ubushobozi bugaragara bufatika avuga ati uyu nguyu reka tumufashe ese iyo gahunda yaba igeze ese byaba byarangiranye n'ukwezi na kuriya kwezi kwa gatatu byajyanye no gusubira byatangiye mu kwa gatatu bigwa mu kwa kane ariko se mbonye ko byarangiranye n'ukwezi kwa kane kuko hari ukuntu ushobora gushiduka abantu barasubi mu mirimo ariko bakibagirwa ko hari ibindi bikorwa bigifunze niba ngo hari ibindi bikorwa byo kuri bo baracyari muri total lockdown kuba bari kukubona ujya ku kazi ntacyo bivuze mu gihe wazi ko atazi n'igihe azasubira mu kazi ibyo bikorwa bifite icyizere cyo kuzagenda gute icyo kuba yasubira ku kazi kandi mu by'ukuri iriya nkunga bahawe nayo tuzayagarukaho ntiyageze hose alabitien uyu nguyu yagiye ni ukuvuga ngo iriya nkunga ntago batubwiye ngo izamara ukwezi cyangwa se ngo izamara abiri cyangwa imara atatu cyane yuko na lockdown tukaba tuzi yuko covid izaza ikamara igihe runaka iyi minsi yose nta muntu wari uyiteze binagaragara yuko ifite no kuzarengaho n'uko kwa cyenda afite kuzagera igihari cyangwa se yagabanutse imibare turi kubona ntabwo iri gutanga icyizere nk'icyo cyuko mu kwa cyenda cyangwa mu kwa cumi ngo rusize hagaragaye abantu cumi na tukaba tuzi ko ibintu byose bifunze ukumva ngo rusumuhana ha ukumva ngo abashoferi ibyo byose bigaragaza ko nta gahunda ahubwo ingamba zishobora kuba zinzarushwa no gukazwa kugira ngo dukumikirize tukiba twajya tubona imiryango myinshi ivuga ati tugiye gufasha abantu ese ibyo bintu byarangiye gute
ko hari ibikorwa bitarasubira mu kazi ibyo bibyo yewe tutazi n'igihe bizasubirira mu kazi uyu ati mwaramutse ndu murezi mu ishuri ryigenga ariko twaratereranywe kugeza ubu kandi kizere ko ibigo dukoramo bizadusubiza bizadusabira inguzanyo mutuvuganire rwose hari cyifuzo cyatanzwe na REB ngira ngo cyo kuba bafata cha ibigo bikabonera inguzanyo abanye abarimu cyangwa se abakozi babyo kuko ntabwo ikigo ntabwo kigira abarimu gusa kiba gifite abakozi benshi bagiye batandukanye akoramo abantu benshi mu kigo cy'ishuri bifite abakozi batekaga so kugira ngo ubabayeho gute ubita mwita bakwiko ubyango bayo bate ubwo kwikora ajyana arajyana na wawo ndotwaraga imodoka ya basi ari nawo ndakoraga mu hariya muri jardin dokoraga izo ndabo bijyane n'abantu imateri n'abantu matrice bose na wawo ndo supplying gibiryo akoraga muri za library bose akazi karahagaze ngira ngo ibyo byose bakakubwira yuko REB ikavuga yuko ari uburyo yagiye gukorana ibigo gusa ntabwo turamenya rero tugomba kugamba cyangwa se icyo kintu kigeze Allo BTN Allo nakwitabye rwose amseneza gabanya televiziyo yawe gabanya televiziyo yawe uraduhamagara ariko kugabanya televiziyo yawe cyangwa ukajya hirya yayo kugize ngo tubashe kumvikana cyane ngira ngo nibyo ngibyo telefone zerekana ngo 8 6 6 8 5 0 cyangwa se 0 7 8 6 5 0 5 muduhamagare mutweze ubutumwa cyane cyane ubutumwa murabwoheza kuri 0 7 8 6 5 0 5 0 7 ubutumwa ni kuri 0 7 8 6 5 0 5 0 7 iyo nimero ya kabiri ni umweza w'ubutumwa hanyuma ibanza yo murayi ihamagara abantu Allo BTN oui Allo BTN allo muraho neza ni meza yagira kwisuhurize kare yagira yavuga neza agende kiko ndavuze ni allo twe uvuze se allo aragusubiza BTN allo allo oui wahageze mwaramutse neza uri nde uherereye he yego abana baki uvuze uti uti ejo twarabikoze rwose yiza kuba warakurikiye BTN ejo mu gitondo twarabikoze dutegereje ahubwo kumenya ikiza kubivamo ejo twabigarutseho cyane rwose twarabikoze pe urakoze cyane ngira ngo ku munsi ejo twabigarutse ku buryo burambuye baduhaye rwose na strategy bazakoresha abantu batubwire se aho mu mirenge mwa murimo murabona inkunga n'ubuzima bumeze gute Aramutse. Komera cyane Didas. Hanyuma kubijyanye n'imibereho mubayeho mute ibyo kurya biraboneka yo
urakoze cyane. Urakoze cyane. Didas ati twebwe hano ikintu bita cyo kurya kiraboneka. Kirahari atagombabajwe nabo bo mu mijyi. Kariko ko barebuga sanga mu mujyi ni bariye nubundi batuzanira ibyo kurya. Ariko bo barako nubundi bari kwisoko cyangwa se bari kuri source usanga ibyo kurya bihari. Gusa rana kavuga ati imirimo yacu yarahagaze inyama n'abazatuvugire aba bantu bakwigare bagire gute basubire mu kazi. Hari ibigo byinshi bigiye bitandukanye biturebuga ko hari ibigo byinshi byagiye byemera amafaranga yo kohereza leta kugira ngo azafashishwe abati shoye muri bihe bya COVID-19 ese abakiri kare wenda kugira ngo amafaranga atangire akoreshwe hari amafaranga yemewe na guverinoma y'umushahara yafashe nabwo abatishoboye ese amafaranga bwo yaba hari hakiri kare wenda kugira ngo aba yakoreshwa ese haba babona ko ibintu bishobora kuba zakomera mbere ahubwo bari bwenda yazifashishwa afete ntago twasobanukiwe neza bigitangira mu kwa gatatu baravuze bati nibyo koko hari abantu bari batunzwe no kuba yasohotse yagiye guca inshuro mbese adafite akazi gahoraho gafatika uyu munsi yakoreye kimisagara ejo yakoreye nyabugogo uyu munsi yakoreye mu ntara nyine ari gushakisha ubuzima bavuga bati reka tubagenere inkunga y'ingoboka iri ariko nabizi ko nayo ntago iramba ni igihe gitoya none amezi agiye kuba atatu bivuga ngo iyo bari bapanze yari ukwezi kumwe yego ariko ntibaduhaye structure cyangwa se uburyo aya mezi atatu abaturage bazaye byaragaragaraga ko nta biba bigoye ntabwo COVID-19 ukurikiranye ntabwo ari indwara ushobora guhangana nayo ukwezi ntabwo wayi predicting cyangwa se ngo ngo ukwezi kumwe ndabanyitsinze n'amezi abe ntabwo ubuyitsinze n'amezi atatu ntabwo ubuyitsinze birashoboka ko hari intambwe ubugezeho iri kugana ku nsinzi ariko biragoye ko ukwezi kumwe ubugize kuko bisaba ni indwara isaba ntabwo ari unapime Unapima abantu benshi bashoboka kuvuga uti ahantu twarapimye turabizi neza ko hari safe aho gusigare uharinda kuba abandi bantu bakwinjiramo cyangwa se basohokamo icyo ngicyo ugupima niho hantu hambere uzingiye kuba wapimye abaturage benshi cyane kuba washyize izo ngamba ari kuri no gupima yego kuko gupima nibyo biguha ikimenyetso cy'indwara igeze ibihugu byinshi bitari gupima urajya kumva umuntu arapfuye bakavuga ati izindi ndwara kuko nta bipimo bihari ntibigeze bamupima umuntu wenda azize COVID-19 ariko ubera bati yarasanze arwaye ibi n'ibiki yarashaje hari n'abayitiranya na malaria cyane rwose ngira ngo rero sinzi niba abantu hari ubutumwa buhari abantu bakomeze batubwire uburyo babayeho niba koko iyo nkunga iri kuhagera cyangwa se itari kuhagera iwe utubari dufunguwe kwirinda ntibyashoboka kuko inzoga oya niyamukanya shaka kubashubiza uriya utubari atutubari dufunguwe kwirinda ntibyashoboka kuko inzoga ni gahuza miryango iyi ni Felix aherereye Kimironko ati ndabakunda cyane turakwemera Felix urumva rero ntabwo dukunda kubyitaho ariko twakabaye tubitekereza ukamenya kare aba bantu wa mugani bafashije mu kwezi kwa mbere tugeze mu kwa gatandatu hashize amezi atatu cyangwa abiri n'igice bakomeje kubaho n'ubundi gufasha bya bisanzwe gufasha abatishoboye bisanzwe biriho uburyo leta ifasha abatishoboye bisanzwe biriho hanyuma noneho haziramo ikindi kintu cy'indwara ya COVID-19 abenshi bari batunzwe no kuba hari uko bakoze bamwe bagira amahirwe basubira mu mirimo abandi bagira ibyago bisanga yewe imirimo yabo n'imirimo yakomorewe imirimo n'ubundi itarigeze ikomorerwa ndetse n'ikizere cyo gukomorerwa kikiri hafi ya ntacyo bijyanye n'uburyo bijyanye n'akazi bakora ko wendaga kaba karimo risike yo kuba indwara kaba indiri yo cyangwa se undi muyoboro wundi wo kwandura indwara ya COVID-19 ugasanga bisanze muri icyo gihe tukibaza babayeho bate ese biracyakeneye yuko leta yongere ikagera gutya ikavuga ati reka twongere turebe dukore mu kigega twongere tubagenere nanone waramutse neza Gisenyi mwaramutse mute alala aragiye yakoraga muri Congo nta tubwiye gusa ntabwo ibintu bimeze neza tubwiye ko barimo barabirukana mu mazi uyu ati sha mugiye mureka inkunga se iracyabaho ni ugutegereza naho iyi mibereho ni danje cyakora tumenyereye kubwirirwa no kuburara gusa nta mvura ijya ahita byose ni ukubitura imana gusa ntabwo ari abayobozi nabwo hari abayobozi bavuga ngo bazafasha abantu bigaherera iyo kandi kubeshya umuntu ko uzamugaburira nubikore biragatsindwa n'imana umva rero ko
umumare kwenye chumunu kuzamu. Obesu umishe kabiri. Nuvangu umishe umutuke utumye wenda na hande. Aliji ushoa kubo. Aho yari kukuhu. Aliji ushoa kubo ni chini kubo atinje harichyo nenda kubo na reki chingi chini anjitani. Tufuge ni ima jengwe mele ya mafaranga. Changa ingoka kukulia. Wangu undi munu wali bukulia na mga tehoja harahoni izeye ukabireka. Iyu bile terero na wa undi naguhe. Usanga wite shajama hirigo ya wamonu. Vika babjaja na kute jatera. Ichi wazu. Bjanze bikunza bafite imiryango bo ntago biboro heye kwa ko afite abana afite n'umugore. Allo BTN. Allo. Okay, you know in how go abashije kuboneka. Sinzi niba hari ubundi butumwa buhari. Oya ati BTN ati wambabarira. Mhm. Aha. Okay, iyo yatandukire ko nawe aravuze ati mbabarire ntandukire. Ubwo ndaza kwinyuramo nyuma. Allo BTN. Yellow. Hello? Oui. Allô. Oui, madame Teresa. Yego. Yego habine. Turakumva habineza. Yego. Bano uhagaritse abamotari? Ya abamotari badahise ntabwo turi gukora. Ariko impamvu urayizi? Impamvu urayizi? Rusizi na Rubavu urabizi ko ibintu byabaye nk'ibihagara bitewe n'uko hagaragaye ubwandu. Turabyumva neza cyane ariko ubanze wumva impamvu wenda babahagaritse. Ubwo ni ukumenya icyo ubuyobozi buza gutekereza ku munsi w'ejo dushobora kubazana igisubizo kuri ibi byose bavuga ati abantu batasubiye mu kazi abantu babaye uburyo babayeho ngira ngo ratifa sinzi niba hari undi butumwa cyangwa se abandi bantu ku murongo wa telefone tugaruke n'andi makuru. Okay, ubutumwa bwo ntabwo mfite gusa kuri uyu nguyu we ni ukumubwira yuko arabizi azi impamvu babahagaritse kandi si we wenyine. Okay, Rusizi Kiliziya Kiliziya Gatolika yafashije abamotari 60 n'abandi barebereho. Ako ntabwo ari kabi. Ubwo n'abandi barebereho. Ako ni keza cyane. BTN, allo? Allo? Hello? Oui. Allo? Gabanya volume ya televiziyo yawe cyangwa ugire hirya yayo. Uragabanya volume ya televiziyo yawe cyangwa usohoke rwose witarure televiziyo yawe kugira ngo twumvikane. Atari ibyo ngibyo rwose ntago twumvikana biranyura hirya bikangarukira. Kugira ngo abantu bagombye ko bamaze kubimenyera. Allo BTN. Allo. Oui. Na Mwaramutse neza. Ndavuze ngo ni Chantal Pigifeni. Yego Chantal. Bo, twe wonyine je nakoreraga muri Kongo. Yego. None baratwiga mbese ntabwo turi kubona aho twakorera twicaye mu rugo. Nta muntu ugira wo kumfasha. Bo, ikibazo gihari nyir'inzu baraza ngo yaba ngo dushake inzu na ba mutokoto bakaza tukabakirisise mwanyihanganira. Okay. Okay. Urakoze Chantal. Cyazo cyabapangayi ukukije n'uburyo umuyobozi bw'inzego w'inzimiyoreze zagiye zivuga ikibazo gisaba impande zombi. Saba akazaho kumvikana akazaho kwihanganirana ariko none ugasanga ntabwo ureba uruhande rumwe. Uko n'umupangayi nawe azana avuga ati nanjye nunzwe n'izo nzu zanjye nubatse ngo zintunze. Urumva rero ni ikibazo gikomeye. Karuvuye nawe icyo atubwira tumwe turagana ku musozo w'insanganyamatsiko. Allo?
Oh lolo. Umwana yahamagaye kuri television. Hello? Yagiye. Yes, irene rero nabe tayari kugira ngo dukomeze. Uyu ngo ati mwaramutse mutubarize twe dukorera Kigali View Hotel I Nyamirambo twahagaze mu kazi nk'abandi ariko mbere twari twarikoreye ikigega cy'ingoboka amafaranga akava ku mishahara ariko ubu twarashonje amazu n'ibibazo twarashonje amazu n'ibibazo kandi badufitiye ayacu mutubarize turabasabye bari barigize gute barizigame akaba abamotari bashyiraga mu kigega bikarangira babaye abakene kandi barabikije muri koperative girago rero turimo turagana ku musozo allo bitena allo oui niwe neza ni twadeline yego gikena nashakaga kuvuga n'igitekerezo yego Yongere imitsi yongere nako abantu bose ariko baba barizigamye ari abakora babona ku munsi yego cyo kujya koga fubuke karamye benshi murakoze cyane kandi ndabakunda mwese murakoze cyane Yes atanze ibitekerezo hagati ino muri utwo turere cyane cyane urabiza abantu babimenye neza n'abatabizi Gisenyi ndetse na Rusizi nta muntu wemerewe gusohoka nubanga ibikorwa byose byarahagaze nka kumwe twa tumeze neza neza mu kwezi kwa gatatu nabo 2023 nabo niko bameze ati rero ka gafu baduhaye nabo bakabagenere kuko ntibasohoka ari nabyo turi kugana ku musozo turi no gusabira turi gusabira nabandi bose bataragira gute batarasubira mu bikorwa kugira ngo byibuze babe bacumye kugira ngo nihajya no gufatwa ingamba nihajya no gufatwa ingamba zo gusubiza ntibizakozwe ntibizakorwe huti huti ari ukugira ngo wenda basubire bongera babone ikibatunga ahubwo bikorwe ari uko babona byabaye ngombwa kuko nta ngaruka zo kuba twakwandura COVID-19 zihari uyu rero dusoza ati mwaramutse afite ibibazo ati nta makuru mwaduha ku byerekeye mariage religieux ko ntago biratu nta kintu turamenya pe nuko badukomoresi nuko ngo ba ministri Shyaka yavuze yuko impamvu batara nuvuga ngo impamvu ku murenge biba byoroshye kubikontrola ati biba biri gukoreshwa n'umuntu wacu n'umuyobozi wacu abari inzego z'umutekano ariko mu kiriziya biragoye ko buri muntu wese ari nayo mpamvu wenda uvuga ati kuba batarakomorera ahantu basezera nuvuga ngo ni ku murenge niyo mpamvu hitwa ku murenge ariko ikiriziya basezeranamo ni nyinshi cyane ku buryo bavuga ngo byatugora ni ukuvuga ngo mu mujyi wa Kigali ho byaba binagoye kugira ngo ugire gute kugira ngo uvuge ikiriziya runaka biba binagoye kugira gusetinge n'abantu ni henshi cyane biragoye kuba abantu bakora kontrole no kurinda bwo ni byo kibazo bavuze ariyo mpamvu magingo yabo bigifunze uyu ngo yajyaga gukorera ubukwe neza allo bitena mwaramutse yego si mama abantu mutwara amagare Okay.
Ngira ngo rero niba yarakurikiye ikiganiro kwa mbere ngiye na Liliane twakoze twanyakiye rwamagana tureba ikintu bita ikinga turarimanuka neza batubwira uburyo ibintu bitameze neza turabikora ariko ubuswa tumwe turareba uburyo noneho mwe mubayeho mute wewe w'umushoferi watwaraga imodoka y'ikigo wowe warufite foso utunda ibiribwa ubijyana kwa ku kigo cy'ishuri runaka cyangwa se wowe warufite ibyo ujyana mu kigo cy'ishuri ubu kidahari cyangwa se wakoragamo isuku ngo bivuze wakoraga muri library ngo ntago ari mwarimu yego abakora muri library yego ariko abakora abakora muri serivisi umukwikwi ntago ari mwarimu ariko akora mu kigo n'ubundi cy'ishuri ni kuvuga ngo rero tuzakomeza n'ubundi tujye tunyarukira aho ngahe wanyu mu cyo bitandukanye tumenye amakuru yanyu n'ibinaba ngombwa leta yongera ivuga iti nyabona ka gafuka igikoma kare gakenewe kubera iki kubera ko n'ubundi bano bantu biragaragara ko bazamara iminsi irenze iyo twateganyije mu rugo ngira ngo ratefa ni ibitekerezo byanyu turabonye tubyakira ariko reka insangamutso tuzisubikiranga turagaruka turiba n'amakuru agiye atandukanye turagaruka tureba aho hari abaturage hari umuturage witwa Mukarwe mutuye mu Karere ka Rulindo umurenge wa Masoro utabaza ngo nyuma y'aho amaze igihe kirekire aba mu nzu yasigiwe n'ababyeyi be ariko inzu ikaba isagajwe amabati ane ishaje akaba aryama ku musambi we n'umwana we indi nkuru yindi tuza kugarukaho ni umwana w'umukobwa witwa Kunda Tabo imyaka 17 y'amavuko atuye mu murenge wa Gitega akodesha inzu y'ishamburete nyuma y'uko atewe inda n'umugabo bagiye kumucuruza atabizi aratabaza ngo kuko arimo gusorwa muri iyo nzu nayo ishyirwaga n'abantu bari bamuzi ubwo n'abagira neza bari bamuzi ubu abana n'uruhinja rwe rw'amezi atandatu ibintu bibabaje cyane ngira ngo iyo nkuru hamwe n'izindi nkuru turazigarukaho mu kanya